Oya wahindutse hari ibintu byinshi bihinduka muri wowe nkareba inkumi ziri hari hanze nkabona zabaye nziza umva n'umubiri wanjye abana ibi bintu nimbihuza ntibizahura. Ni Dr. Antoine Rutayisire umuvugabutumwa umupasiteri wamamaye ubwo yayoboraga itorero rya EAR Paruwasi ya Remera akaba vuba aherutse gusezerwaho mu cyubahiro akajya mu kiruhuko cy'izabukuru. Ni umugabo amateka azibuka ndetse buri wese azi neza uruhare rukomeye yagize haba mu itorero rye ndetse n'umumaro yagiriye igihugu by'umwihariko mu kongera kubanisha Abanyarwanda mu bumwe n'ubwiyunge. Noneho mbona muri gereza hari akazi duhita dusaba autorisation guhera 95 tukajya tujya kubwiriza amagereza yose yo mu Rwanda yabwirijemo. Noneho abantu bagayongera ati ariko wowe ziriya ntera hamwe wazihuriye ujya kubwiriza muri gereza wabuze ahantu ubwiriza none wazanakwicira. Yayoboye umuryango w'ivugabutumwa wa AAA aba Visi Perezida wa Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge aba umushumba w'itorero Angilikani kugeza ejo bundi yagiye muri pansiyo. Nubwo yabaye pasiteri mu Bangilikani ariko igitangaje ni uko yavukiye mu muryango w'Abagatulika akiga mu mashuri y'abihaye Imana mu iseminari ndetse ngo byaranashobokaga cyane ko yari kuba umupadiri rwose ariko ngo yitegereje abakobwa beza b'ikimero bari hanze aho yumva ko umubiri w'umutwara abona kuba padiri akazamara imyaka yose y'ubuzima bwe atumvise ku cyanga cy'abanyarwandakazi yumva ntazabibasha rwose ahitamo kujya aho barongora. Nabonaga nk'umwije ukuri mfite imyaka 19 niho narangije mu iseminari nkajya ntega amatwi umubiri wanjye n'imitekerereze yanjye buriya ku myaka 19 umuntu aba yari mukuru warenze iki wowe wahindutse hari ibintu byinshi bihinduka muri wowe nkareba inkumi ziri hari hanze nkabona zabaye nziza umva n'umubiri wanjye abana ibi bintu nimbihuza ntibizahura nabonaga ntumvaga ntazabishobora njya aho barongora. Uretse kuba ari umuvugabutumwa Rutayisire n'umunyamashuri intiti ihambaye yazengurutse kaminuza nyinshi zikomeye ku isi yiga kugeza ku rwego rwa docteur primaire nayizi Nyabisindu nko muri kilometre 3 zaho navukiye intete hanyuma secondaire nayize mu seminari izaza universite nayize muri universite y'u Rwanda Butare. Ndikukubwira umugabo ufite impamyabumenyi ebyiri z'ikirenga PhD kugeza ubu afite impamyabumenyi y'ikirenga mu bijyanye n'imiyoborere global leadership yakuye muri Fuller Theological Seminary muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse akanagira impamyabumenyi y'ikirenga muri teolojiya. Mwaka 2012 umuriro waratse ku mukobwa wa Antoine Rutayisire wari na Miss wa Kaminuza y'u Rwanda ubwo yatwaraga inda. Benshi babigize intambara bati umukobwa wa pasiteri ukomeye nk'uyu ni gute yatwara inda. Ubwo pasiteri Rutayisire rega arisobanura ubutitsa ibitangazamakuru byose bimuhamagara. Kuri bamwe byari nk'intambara Rutayisire yagombaga kurwana ariko kuri we nta ntambara yari irimo na gato. Ariko nta ntambara yari irimo ubwo bimbajije reka musubize nta ntambara yari irimo. Umukobwa wanjye yari afite fiance nta nubwo ari inda yatewe n'umuntu hari n'abamwe bayizanye ibintu ngo nguriya muhungu ngo bamwometseho inda ngo bagize bate. Ngo yibazaga ikintu cyasajije abantu bakabishyuhamo bikamuyobera gusa igisubizo cyoroshye yabahaga ni kimwe njyewe mbyara abana simbyara abamarayika. Nkuko bamwatsagaho umuriro bamwereka ko umukobwa we yakoze ishyano aho kumurakarira cyane ahubwo we ngo niko yamukundaga kurushaho. Umwana wanjye n'umwana wanjye ndamukunda namukundaga atarakora ayo makosa yakoze n'ubu ndacyamukunda ndetse ngiye kumukunda kurushaho kuko igihe umwana yakoze ikosa nibwo akenera urukundo rwanjye ngo yumve yuko nk'umubyeyi muri ruhande kandi niko byagenze. Rutayisire ni umwe mu bantu bagize uruhare rukomeye mu kongera guhuza Abanyarwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse gahunda y'Ubumwe n'Ubwiyunge kubabarira n'ibindi bisa nabyo. Rutayisire yabishyizemo imbaraga cyane. Jenoside ikirangira yari umuvugabutumwa yagiye azenguruka mu magereza yose y'igihugu yigisha kwihana kwemera ibyaha no kwakira Yesu ndetse n'abarokotse akabigisha kubabarira. Nyuma yaho rero yaje kugirwa Visi Perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge. Ngo ni akazi kari kagoye ndetse ngo ijambo babwiwe na Perezida Kagame mu ntangiriro ngo n'ubu ntararyibagirwa. Ndibuka muri 1999 twasabye appointment kwa Perezida Bizimungu igihe atarayiduha bayavuyeho tuyisaba kwa Perezida Kagame niho yari akizaho sinzi niba abantu babyibuka. Turagenda abantu bavuga bati muduhe amabwiriza yatarwaye mu mabwiriza ati twabashyizeho ngo muduhe ngo mukore umurongo ngenderwa none muje mwari mukwiye kuba ubwonko bwa
mujya mwumva icyitwa National Prayer Breakfast cyangwa se isengesho ryo gusabira igihugu. Ni isengesho riba buri mwaka rikitabirwa n'inzego z'amadini n'iz'ubuyobozi bw'igihugu, ndetse na nyakubahwa Perezida wa Repubulika akunze kuryitabira. Benshi rero barimenye mu myaka ya vuba, ariko buriya ngo ryatangiye mu 1995. Ndetse ikindi utarozi ni uko Dr. Antoine Rutayisire yagize uruhare rukomeye kugira ngo ribeho, kuko ari muri batatu baritangije. Ririya sengesho ryatangiye icyo gihe nakubwiye Desmond Tutu yaje ino muri 1995. Ebura nibwo ryatangiye National Breakfast Prayer. Ndaje nkuha amateka mu magambo magufi. Icyo gihe Desmond Tutu yaje ino ni gihe wakordonaga ibikorwa by'iyo visite. Noneho nza guhura n'umugabo witwa Charles Murigande, icyo gihe yari umujyanama muri presidency. Barababwira ati Desmond tutazazino, ni mushake abanyamadini muvugane nabo mubafashe kugira ngo uru rugendo rube rwiza. Hanyuma hari undi mugabo witwa Gedeon Rudahunga, icyo gihe yari protocole d'etat muri MINAFET. Tuza guhura nyine kuko twahuye kuko nari mu ruhande rw'abanyamadini, bo bari ku ruhande rwa leta. Noneho nza gusanga ari abarokore. Hari ambasaderi w'abanyamerika witwa David Rawson. Bo si ukiri ambasaderi ariko David Rawson yari ari no aratubwira ati ariko muri Amerika ati aya masengesho mwakoze na Desmond Tutu ati bo buri mwaka barayakora. National Prayer Breakfast. Ariko why not. Ndibuka mu kwezi kwa cyenda icyo Desmond Tutu yaje no mu kwezi kwa karindwi, mu kwezi kwa cyenda tariki ya mbere nibwo twatangiye icyo gikorwa. Turi famiye eshatu ya Gedeon Rudahunga, ya Charles Murigande, muri 1995. Noneho turatangira tukajya duhuza abantu tukabatumira, ibanza kujya igitera inkunga, bigeze aho ngaho tugeze ahantu twitera inkunga turabikora. Hari abantu bakurikira inyigisho Rutayisire atanga kuba yarabaye muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, kongeraho gutegura ibi by'isengesho ryo gusabira igihugu, bagahera aho ngaho bavuga bati Dr. Pasteur Antoine Rutayisire ni umupasiteri ariko w'umunyapolitike. Gusa kuri we ngo kuba yakitwa umunyapolitike ibyo ntacyo bimutwaye rwose. Nta kibazo mfitemo rwose. Buriya ibyo abantu bavuga ngo ni umunyapolitike nta kibazo mfitemo, nta soni bintera, kuko ikintu cyose nshobora gukora mu Rwanda rumererwe neza. Ariko se mu by'ukuri Dr. Antoine Rutayisire ni muntu ki? Muri iki cyegeranyo ngiye kukubwira akantu ku kandi ku mateka n'ubuzima bye. Ngo aha ikaze kuri Rwanda Today nitwa Oscar Dushime. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Turi kuganira kuri Dr. Antoine Rutayisire. Antoine Rutayisire yavutse mu mwaka w'1958, avukira mu murenge wa Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Iburasirazuba. Akura ari umwana w'umunyabwenge w'inkubaganyi kandi w'umunyabugeni. Mu mashuri abanza yize imyaka ibiri mu mwaka umwe, mu wa mbere no mu wa kabiri ahita ajya mu wa gatatu, kuko yatangiye kujya ku ishuri azi gusoma ariko atazi kwandika. Ati nize umwaka wa mbere n'uwa kabiri mu mwaka umwe mpita njya mu wa gatatu, ubwo sinzo ntize. Nagiye kwiga nzi gusoma ariko ntazi kwandika. Gusoma nari narabyigishije nkoresheje igitabo cy'Igifaransa nari naratoraguye, nkajya mbaza abana ni inyuguti yitwa ngo iki, bakambwira hanyuma nkaziteranya. Uyu mugabo yize amashuri yisumbuye mu iseminari nto ya Zaza, aho yakuye impamyabumenyi akomereza muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda no mu zindi kaminuza zitandukanye mu Bwongereza no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kugeza ubu afite impamyabumenyi y'ikirenga mu bijyanye n'imiyoborere Global Leadership yakuye muri Fuller Theological Seminary muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse akanagira impamyabumenyi y'ikirenga muri Teolojiya muri Kaminuza y'u Rwanda yize indimi. Nyuma aza kubona Masters mu kwigisha Icyongereza yakuye muri Kaminuza ya North Wales mu Bwongereza. Pasiteri Antoine Rutayisire yasobanuye impamvu atabaye padiri kandi yarize mu iseminari ibyo yise imitingito yo mu busore nk'uko wabyita. Ati ibyo kutaba umupadiri ni impamvu zanjye bwite, sinjya mbeshya ngo mvuge ngo ni uko numvaga ubupadiri ntabishaka. Urabizi iyo umuntu afite imyaka 19 ari umuhungu
hari imitingito imaze kuba myinshi mu mubiri kandi wareba hanze ukabona inkumi zose zabaye nziza ukareba kuzaba ingaragu y'umupadiri inkumi nziza hariya imitingito mu mubiri ukumva ntibizahura rero aho kugira ngo mbe padiri w'umutindi ugenda nkabyara abana ngasambana n'abagore b'abandi nahisemo kujya aho barongora Rutayisire avuga ko yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe mu 1983 ahita atangira umurimo w'ivugabutumwa kuva mu 1990 yaretse akazi yari afite k'ubwarimu yinjira mu murimo wo kwigisha ijambo ry'Imana kugeza mu 1994 ubwo habaga jenoside yakorewe abatutsi nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi Rutayisire yabaye umuryango w'ivugabutumwa AAA naho muri 2008 yayoboye paruwasi ya Saint Etienne mu Biryogo ava ajya kuyobora paruwasi ya Remera aheruka gusezerwamo agiye mu kiruhuko cy'izabukuru akiri mu nshingano yagiye arangwa n'inyigisho zuzuye ukuri zisunikira abantu kwegera Imana no kwicisha bugufi ibyo yakundiwe n'abatari bake Pastor Rutayisire yakoze indi mirimo yo hanze y'itorero irimo kuba komiseri muri komisiyo y'igihugu yari ishinzwe ubumwe n'ubwiyunge akaba n'umwarimu mu mashuri yisumbuye na kaminuza Pasteur Antoine Rutayisire yasezerewe ku mushumba w'itorero rya Anglikani paruwasi ya Remera tariki ya 4/2023 asigira inkoni y'ubushumba Pasteur Emmanuel Karegesa yavuze ko nubwo agiye mu kiruhuko cy'izabukuru azakomeza kubwiriza ijambo ry'Imana kuko ari wo muhamagaro we mu buzima busanzwe Pasteur Antoine Rutayisire afite umugore n'abana umugore we nawe ni Pasteur Kayitesi Penina bamaranye imyaka 32 mu rushako gwasezerwagaho rero Pasteur Antoine Rutayisire yongeye hati ntabwo umuntu ajya mu kiruhuko cy'izabukuru kubera kananiwe ikigomba guhinduka nuko nazaba nyobora paruwasi ariko imirimo yose ya pasteri nzakomeza kuyikora nubwo nsezeye muri paruwasi nkajya mu muryango wanjye bivuze ko nsezeye ku ntebe y'ubuyobozi ngiye ku mukristo ariko nzakomeza imirimo mu itorero nasezeye ariko ntawo ngiye Dusubiye inyuma gato mu gutangira nigeze gukomoza ku mukobwa w'imfura wa Antoine Rutayisire wigeze kuba misi wa kaminuza ndetse nyuma akaza no guterwa inda reka noneho mukubwireho birambuye Isimbi Debola Abiela umukobwa wa Pasteur Antoine Rutayisire yatowe nk'umukobwa uhiga abandi mu bwiza muri kaminuza y'u Rwanda hari mu mwaka wa 2012 mu yandi magambo yabaye Miss NUR 2012 Pasteur Antoine Rutayisire n'umugore we nabo bari baje gushyigikira umukobwa wabo muri ibyo birori ni ijambo rye Rutayisire yishimiye ku mukobwa we yagaragaje ubwiza n'ubwenge ati ntuzarangarire mu bwiza nk'uko wagaragaje ubwenge usubiza ibibazo wabajijwe neza uzakomerezaho maze uzagirira abantu benshi umumaro mama wa Debora nawe wari waje kumushyigikira we yagize ati Debora ni umukobwa ukunda abantu akaba n'umukobwa utava kwizima yashatse kuba nyampinga kuva afite imyaka 16 ariko baramwangira kuko bavugaga ko atarakwiza imyaka yo kurushanwa intego ye rero ayigezeho gusa nyuma gato yo kwegukanira ikamba nibwo n'ubundi muri uyu mwaka wa 2012 uyu mukobwa wa Rutayisire yaje guterwa inda n'umusore bakundanaga ibyakurikiyeho byari inkuru ndende uyu mukobwa yaribasiwe bati ni ukubona bagenda bati umwana wa pasteri nk'uyu kweri ibintu ubwo byarakomeye Pasteur Rutayisire akagererwa yisobanura mu itangazamakuru nk'uko twatangiye ikiganiro abivuga iyi ni imwe mu nkuru zidashobora kwibagirana zaranze imyidagaduro yo mu Rwanda muri 2012 nanone dusubiye inyuma cyane umwaka w'1994 jenoside yakorewe abatutsi kirangira Dr Antoine Rutayisire yavuze ijambo ryafashwe nk'ubuhanuzi ku gihugu ndetse nyuma buza gusohora nyamara icyo gihe abivuga nta n'umwe yabonaga ko bizigera bishoboka icyo gihe yavuze ko inkotanyi zitavangura zizubaka igihugu kikongera kuba cyiza cyane ngayo nguko ngibyo ibigwi n'amateka bya Dr Pasteur Antoine Rutayisire umwe w'amateka y'itorero azahora azirikana nk'uwabaye w'umumaro ukomeye cyane nansoresha ikiganiro cy'uyu munsi wakoze gukurikira Rwanda Today Joskari, dushime, na ubutaha, Imana ibarinde.